ariko abakobwa bubu none yabantu bahari babakobwa ni ibintu by'ibigoryi byibereye aho ngaho dori imbogo dori imbogo ngujuwayeze ngo warunaka nko munege japfuye bakumva radio zancuranze umunsi wose mu gihe ngihari ntabwo gucura ukeneye n'ubufasha cyose bakeneye cyangwa ngo tuze ngo yuzu basandara mirage dore ngo ndwaye ikibyimba ngo hano ngo bya amazi arenze ngo buse junior muri the system ntiyitahiye usurukundo bamweretse ruri hesha shumi yanjye utazumva ngo bambekera ngo nege ija rya mashene ngo uvuge ngo buriya ngo kaze judiciel ye ngo yuzuye ibintu reka reka ndumwere njya muri ministre bagahita bayimbanura shyu nta kintu na kimwe ashinjwa ahubwo uretse bwibigwe z'abanyarwanda bashaka kujya kuturisha ibigori no kugira ngo batwogosha ibipara shangaho reba nkuruha umuyobokere yo kuba ari manager mwiza nuko ahabera mwiza nuko yazi kufite competition ayiboroka ariko ahabera mubi nuko nta kintu aguha nawe cyagira icyo kikumarira wenda agafata bari abacayina nina akabazamura yego hari uturyango runaka gufungurira ariko nawe ukuna gukama shauri ya mugabo aragukama n'andwo yatinya gukama n'ikimasa kandi aziko nta mata kigira aragukama mwe nyamuga ngo rider zone aramufashije yego ibyo aramufashije birebere ariko n'umundi yari buzahitinge tu wenda byari ufate igihe kirekire ariko yari buzahitinge kuko ate Senegal kuki bavuye stage ntuze gukora interview kuri Sarus yemba stage yes urusi ngo rider man ngo ntimuvuye stage ngo twanamupesheje ngo niki niki mukumirwa eh ndavuga kumbe umujene noneho yatwaye indirimbo noneho asigaje no kuririmba nizacu yazanya abandi bantu yabise twebwe ya naga bivamo na hise nanjye muri interview Sarus mita mwirukanira kuri radio ndirimba akayikora ariko ikarangira n'ibyo bya yanjye ngo kuntutsu Sarus papa cyago nyene ne yakoze hit we ubakakanya wafata radio gapringa kuntutsu bagukubita ugapfa ari batandatu Jenero siri nkitwara nkabo imbobo ziyita abana bato lirike ishke fke shalogan ke wandetse na bushido kiki iwe ngo ni yihe numu blood cyangwa se mu creep baravuga ngo nige urashaje kigisaza se cyaretse hasto uyu musenzi misire ni nano dufatane mu ishingo ni kapo roboto mu botona bwo poto mu piga batoto bapige ponyoto njye we sinego batoto kiretse hari nuza na nyoko nabuzunsubese ngo mitamubwira ngiye ntago ndi inkoko ndagaca nagaca niko gatuma muhaguruka ahita nkubita ndimi nkuba mfatwa nk'umwami w'ikirere mu murwa ikiro popo ndaturagurika nanye ntamuzanira nanye ndu murabyo ntamamvu yo guturagurika bityo niga gasopo ndambi wabashozi ntambara batinye igikopo bavuga popo batinye igikopo po nabana mubahe za po babanze bajye kwisukura bita wazundi bagaruke mu muri game Yes, reka nanye basoza se mbifurize gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi mbabwira ngo mukomeze kuvuga neza ndetse Imana ikomeze ibagure muri byose mukora kubera ko Imana niyo mugenga niyo itumenya ndetse ni nayo itukihanze hama cyangwa se niyo ishobora ku uyu munsi iki dufiteho umugambi mwiza imbere yanjye ndi kumwe na Nick DJ General Bariyo uno di fino de regton eri cancri pontifix maximus in nomine di padre et fili spiritus sancti. Kisi byo bintu yo koko. Nigire genero bariyo uno di fino de regton eri cancri in nomine di padre et fili spiritus sanctis. Ndavuze ngo ba intanegide genero umwami wa ragatoni ingwe basabiye imigisha ku mana data na mwana na roho mutagatifu. Icyo ni cy'espanyoro? Kivanze ni kiratini. Di padre et fili spiritus sanctis. Spiritus sanctis ni uvuga ngo Saint Esprit. Bazi igifaransa. In nomine di padre mu izina rya data. Et fili na mwana. Na roho mutagatifu. Sanctus spiritus. Saint Esprit cyangwa Holy Spirit. Arumeze neza. Ya turashima Yehova. Ase indi muvuga ubundi ni zingahe? Bazi zavuga ati zino ndimi
zatuma nambuka nkarenga imipaka ingaye mbivuga nakibazo. Ah brother njewe wundi ururimi runyorohera cyane ni igifaransa nirwo rurimi kavukire yanjye. Eh hagakurikiraho ikinyarwanda, cyongereza, cy'espanyol na gaswahili gakeye. Cy'espanyol wakigiye he? Ah cy'espanyol nabanye n'abantu bakomokaga muri Puerto Rico. N'abajene twakuranye hari muhanga nkiga muri secondaire. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. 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 Uyu munsi uri mu bantu cyangwa se uri umuhanzi nakwita ko bajya babitanga umura bari jande sibyo ra abare jande abundi abare jande n'abantu bameze gutubundi hari ukuntu sige numva mu Rwanda umuntu yivuga ngo ni umure jande kandi ugasanga ntabikorwa uvuga yavugiraho ubwo n'injye ushatse vuga ko ntabikorwa mfite se nge ntago nita umure jande hari ababinyita kandi ibikorwa byo birahari byo twacivinze bro ni byinshi keretse wenda babana b'ubu ngo bari kuvuka ubone bashaka kuba batatuzi ariko yuvuze energy de genero yuvuze reggaeton ubundi uvuze ngo reggaeton mu Rwanda babazi ngo umwami ninde energy de genero LA Daddy Yankee bari ubundi tamanyitaga Daddy Yankee kera urabizi reggaeton byari ibintu byanjye KGB nayo yumva biraryoshye rishaka kugerageza ngo isenze akagomaze ngo hagaka kabangu kikagoma ka KGB ka reggaeton arashara arasharamye buriya yari reggaeton buriya nayo nago yari yo reggaeton yonyine ni nje wayikoze ako nyine wenda tuvuye ngo yari afro what I don't know ariko baragerageje tu ikibazo bagize ni producteur utaruri kubibasha neza ariko reggaeton barabiza umwami ariko KGB nya respect kuko umuntu wagutanze mu kibuga bro walaye niyo yaba wenda yari ari weak ariko aregeye yabaye kitegerezo cyawe so I have to respect them no mu bantu nubaha KGB Rafiki Coga Style Miss Jojo Big Dom Family Squad abo kuri nge n'aba legend so kuri cyo cy'uburi legend waruvuze rero aba bana natwe hari abatureba akabona turi aba legend bitewe n'igihe bazi cyangwa nibyo twabashije kugeraho so that's why they call us legend ariko ku giti cyanjye nge ntago ndi legend nzaba legend napfuye ubu naguriwe ku giti cyanjye ndiwe kubandi ariko ku giti cyanjye nge ntago ndi kwiyumva nka legend hari story nigeze kumva bavuga ngo niba uyu ngo ukiga muri secondaire ngo wigeze kuba uwambire ngo mu Rwanda ya nigaga troncome mu wa gatatu secondaire ya nabaye wa kabiri mu gihugu bisohoka mumva aho ncya urumva abantu baramenya nyine nibwo nahise mbona transfer njya kwiga Kabgayi muri Saint Joseph cyo giye no kuvuga ngo byarabatunga ibindi hari ikigo bita ETM kiba hano mu hafi ya Sky Hotel munsi yawe rero hiberaga ama beach mu rutoki so nge nago nigaga ko bari baranyirukanye ku kigo nigagaho mbere urabona ari atwigaga na ba Jay Polly na ba Green kuri Eto Kicukiro bayitaga SK Ecole Secondaire Kicukiro hano hari IPRC muri aka kanya so baza kuncharginga kesi baranyirukana nza kujya kwiga ku kigo bita ETM narahageze nsanga abanyeshuri baho revo yabiri hasi bya atari gera nubwo nigaga nkuko nkubwiye niberagaho ngaho munsi ya Sky ahantu habaga tu beach nyine tugenda twirirwa twirira ama repetition twumva ingoma za ba 50 ubu ninge banyitaga 50 cent imbere yuko mba umuhanzi ibona zirandirimbo zose album Get Rich or Die Trying by Eminem bajarure ngi kintu bari banzi ho nuko interpreter nuvuga ngo ngiyewe washakaga ibintu bishyashya najyaga ku ishuri muri bag yanje mfitemo Walkman urabona burabo bu radio bwa playinga ama cassette abana bubu ntago bazi cassette nakaboro wabaga bashyizeho imizi cyataraga CD ukagenda ugakanda amabuto ugasubiza inyuma urumva so nkajya ngenda nkibenkirwa nibereye aho ngaho ndi no kurepeta mvuga ni nzaba umusani ariko nari ntarabo umusani na UTP Soldiers itari yatangira nyuma dukora troncome bazi ko ntajya niga nahise nsinda ngenyine ku kigo ninge ngenyine watsinze ku kigo cyose yaba bo muri troncome yaba muri Cycle Superior nsinda ngenyine ku kigo cyabo nsinda mfite amanota menshi ndu wa kabiri mu Rwanda wigaga ikigo nari troncome nyine troncome nari muri troncome ubwo duhita dusohoka mu binyamakuru nyine urabizi kera abantu babaga babonye amanota menshi bafite grande distinction baragutwikiraga nsohoka mu mva aho nshya rwose izina ngenzi Serge bararizi okay bahita bamproposa kujya kwiga Saint Andre ndabwira ni wayanjye nashaka kwigira Kabgayi mu bafurere ko ntabwo nari buge Saint Andre ngo njye gusangayo bariya batipe bandi b'amashumi yacu bariya twakoranye ba Riderzo n'abandi bantu
ndavuga ni ngerekana igira ikabgayi mu bafurere aho rero ni naho nabashije kwigira secret experience ndayirangiza nyuma je gukomeza amashuri ya narakomeje wageze muri kaminuza yego ese nkomeza muri yerika umwaka umwe wa kabiri mita mfata ishami ryanjye nahise niga international relations nibijyanye n'umubano ububanye n'amahanga n'ibintu bijya kuba nka politics ukuntu then ndasoza nyuma nibwo nagiye kwiga kuri kiye nshaka kujya no mu by'ubwarimu kuko na vie wanjye n'umwarimu ni professor yigisha muri kaminuza ndavuga nanjye bira bintu nabonye umusaza imifunga atahana ni myinshi nanjye hari giye batazampi umwanya mu badepute mu nteko reka ndebe uburyo kinagira wenda utundi tuntu nkora nanjye wenda nzigisha abanyarwanda ariko ngeze aho urabona buda nawe twigaga mu gihe kimwe burdoge nawe yaje kwigaho ariko ngiye na ISMB famu ntago nziwe nimba yarageza agasoza ariko ibyo by'ubwarimo byo na ISMB tupa ndikomereza kuko amafaranga yarahari ndi kubaha parire amaronchi ya album ndavuga amen ngomba kurya amafaranga y'abanyarwanda biboro byo kuvuga ngo nzajya gushaka akazi amafaranga bavuga ngo bampemba ku kwezi nyakorera mu minsi 3 so I said fuck that shit man so mita moving mugiye gukora umuziki cyangwa se mu gihe umuziki twitaga ko wari uryoshye hari hari ama groupe menshi cyane cyane ko nawe watangiye muri groupe wenda kubakuzi neza ariko uyu munsi ikitwa groupe zimaze gushira ndetse zagize ute zagiye zitandukana ubona ari impamvu ishobora kubituma ama groupe cyangwa se abantu bahanzi babari uruje amwe batandukana dufate nk'uryo nka Urban Boyz brother groupe buriya groupe akenshi muzijyamo mugifitanye urukundo akenshi abari abantu bakirimo barakura bakira badafite icyo bahomba sibyo badafite icyo bahomba mukajya mukavuga ati reka twishyire hamwe wenda kugira ngo nubushobozi ubwo ndavuga dufata n'urugero nkatwe nka UTP soldiers mukavuga ati reka dushyire hamwe turebe ukuntu imbaraga zacu twazishyira hamwe twaba tubasha kwishyura iyo studio tukabasha kugira gute promotion ku ma radio kugiye cyacu byasabaga gire giti utanga nubwo twe ntayo twatanze ariko mugashyira imbaraga hamwe groupe rero yo muri gukora ni ahandi batangira kuza bakavuga ariko ngo muri groupe abafana nabantu ni gukora naba supporters cyangwa se naba promoters plutôt bagatangira kuvuga ariko ngo muri groupe ngo mpana ingire ya groupe ngo ya G unit ngo 50 cent ngo ni ukoma ngo the game ngo ni fake ngo Roy Banks ngo ni fake cyangwa se ngo turumva ngo nizo ngo nta miririmbire ye ngo kandi ngo safi ngo ni wubagize noneho iyo baje bakabajya mu matwi mwebwe mukabasha kumva ayo magambo barimo barababwira nyandu umwe muri watangira kumva amabya yabyimbye agahita avuga ati men akuzikari nje kiyongozi urumva agatangira kuvuga ati ibi bintu bya groupe nge nani ibyo ndimo byatubayeho muri UTP soldiers nango ndi gushaka ngo umbabare rwose uno munsi ibintu tuganira ibya Rider Zone tubishyiremo nubwo nawo tuba tugomba kubikwepera ariko tugerageze kuko twabivuzeho bihagije nawe abivugaho atuvugaho ariko kadaheruka kutuvugaho reka tumuha gahenge cyo bita ceasefire sibyo ariko urumva groupe ikintu kibitera gituma zifairing mutangira nta kintu mufite urukundo rw'umuziki mwamara kugira abantu babajya nyuma gatangira kuvuga ariko ngo buriya ngo ni buririmba neza ngo ubundi ngo buriya ngo nizo ngo baranamwandikira ngo ambo jizo ngo nokuza ngashyiramo ngo bya bintu ngo by'ibi Jamaican ibye ubwo safi ibye byumvise ahita yumva agomba kubayoba karavuga ati sabantu turapasura aya mafaranga ari ngiye ubagize ndirimbye ngiye nyinaga nagafata sagahita avuga ati ndamuvinze so nicyo gisenya groupe hazamo ikintu cyo bita ego cyangwa kwiyumva iyo mutangiye kwiyumva groupe itisenyuka twarabibonye za NWA za ba Dr Dre ba Ice Cube bavamo bande bose G unit twarabibonye the game bamwirukana twarabibonye mane ni ibintu bibaho hose ntago ari mu Rwanda honyine no kuvuga ngo groupe ntago wayiha garantie igihe kinini cyetse wenda nkari amabande y'abarokere tuba twumva zira za Linkin Park hanze baba ari nk'abantu wenda ari nk'umuntu w'umuririmbyi ariwe uri main artist afite abandi ari ababateri abandi ari abantu bamucurangira gitari bakaguma ari groupe ariko mu byukuri haba hari bisa nkaho harimo umuntu umwe cyangwa babiri bazwi bo kubera bavuga ati twe dukora muziki uri live baguma hamwe ariko mu Rwanda mugiye mvuga ni nzajya kwa Element cyangwa ndajya kwa Kinabita nkorere indirimbo abacuranze nkeneye ndi muri groupe ubwo cyangwa se undi muntu uri muri groupe ahita avuga ati man fuck these niggas ndacyakora ni kinabo kanje kurya amafaranga yange nyine mu bandi bantu bagiye bashinjwa amakosa ngo yokuba ngo abanzi batandukana ngo harimo n'abantu bantu b'aba managers ubwo ndavuga nk'abamuyoboke mwe kumufata gute
muyoboke azi akazakora ni manager w'umunyabwenge ariko byumve neza ubwenge afite si ukuvuga ngo muyoboke turabiza kunda amafaranga kandi n'umuntu niyemera afite ukuntu nyine yumva afite confidence ye ariko ni n'umuntu ushaka kugupimpinga to pimp somebody is kumwe exploiter umanaging a group y'abantu katuvuge ngo ni babiri nimba yo dream boys for example imibare turayizi contract barafite uko yari imeze yabahaga 40% akarya 60% sibyo bakoreye miliyoni ebyi ubwo bakoreye 500 oya katuvuge ngo 2800 bakoreye byiri bararya 400 burumwe warye miliyoni na 200 ese ubuzima bwa gistar basigara niki biraba ngombwa ko hasi umuntu aramutse agukoreye deal akabagushakira ibyo mu promotion n'ubundi ko ari amafaranga bamukoresha ntagushakira ibyo bitaramo ubundi ko amafaranga kuyarya ikibazo kirimo ikibazo nta kuyarya nta kibazo kirimo ariko se reba ngo ni imigabane iki cyangwa se umuhanzi wawe asigara niki we biramufasha kubaho kandi burya ubustari buravuna buretse ko twe ntago bwigeze butuvuna mu gihe twari tugihitinga nge nangiye narazimye barabizi ntago nyandi hiti niberaho ubuzima busanzwe nta hazimuyeze kwaka hazimugeze kwanze eh nshobora kujya kuri boutique nkavuga ni mu mpinyanya mu mere zitungurusumu niki nta wasinyema mfite hudu zanje aba bizavuga ati nti wa muhungu wacu yararaburije ntago yaraburije kuko no mugiye nari hiti ya danje nubwo buzima nari ndi mu bro ntago nigeze changing I never changed so that's why bitigeze bingora nkavuga ngo ndajya kwihisha abantu ngese ngo ndasohoka ngo eh ngo sinatega ka moto ngo ngivatiri oya taxi vundi no mugenye nari iti ya Danny mfite amamiliyoni n'amamiliyoni life ndi makakanya n'umundi niyo nari ndi mpura n'amanega mba ha peace umuje narambwiye ati si shamwana ko nabuza yubufege baguha amafege kwa papi shimwe urumva ngiye nuko nguko nimanukiraga kaya n'umu niko nkimanuka ariko wa musani wundi wumvise bya byimbye munsi y'inuza ya robine ahita avuga ati eh ntago natambuka n'amaguru barambona barankurikira ko ngiye niyo wankurikiye mita mvuga na bro kiri gute se wagwane nabarara ngiye burankundana nabarara burira bizi n'amashene twara yakoze burange n'abakoboye ngiye baranyikundira kandi nange nkunda abakoboye kurusha nibi bintu by'ibigagari biba bitagira n'ikintu bikumarira urumva ngera kwa kabuga bahita bavuga ati general yaje mu muhana ajya kuryama ntago mabyishimiye kuba mpari kubera abazi ukuntu mbana nabo kandi ndi hambo ntago ngiye bavuga ngo wa mustari ngo yaje ngo tumuraburize tumurire hi foto rikareka babona ndi mugenzi wabo ko nubundi wabona niyo duhe street duciringa imambwiye ati ntamu bufege nkahita munaga mu bufege nta bintu biba birenze ariko wa muntu uba waregize ngo ni umuntu wa danje ngo yarihishe ngo azasohoka ngo arinze gutira imodoka cyangwa kuyikodesha bro buzima burakugora ubwo urumva rero ngo kucyamuyoboke twari turimo turavugaho urumva in case nta mafaranga babasani babonaga ubuzima bwarabagoraga n'abakabanyonyoze ngo ni umuhanga nuko akandi kantu muyoboke yazi ko ari competition akumanaging azi ko ari umuntu muri muhanganye ndaguha urugero sibyo Danny Nanone na King James sibyo ibyo ni ibintu nzi nge nabibaye yakoze comeback yes yakoze comeback ariko ndi kukubwira kera bagitangira sinzi indirimbo bakoranye ewana bandi bamuyoboke barayirwanyije baravuga bati uyu muntu Danny Nanone ajaririmba nka K8 King James ajaririmba nka The Ben barabarwanyije bari abahungu barabarwanyije wenda they don't know simbizi nimba babizi ako baranabizi ko twaraganiraga dura na mu concert za Sky Hotel bashaka ngo bari kumbwira ngo barashaka kunkira mu nshuti z'ikirere ndabwanje nge ntago najya mu nshuti z'ikirere ko politiki yanyu turayize nge nzaguma ndi independent yarandwanyije kubera ko yari ari kumaneginga wa muhungu wanje navuze ngo twirinde kumuvugaho cyane bituma abroka kariyeri yanjye kugira ngo uwafasha abashe kugira hagera mujya manejinga Gaban Boys yari yarabrote Dream Boys you know that urabiza ari kushora kwijisha kutabizi abanyamakuru turabazi imana mwe muri imboga mamuvuga ngo muyoboke azantumira muri press conference mu 2050 sibyo mujye tujye tuvuga kuri bro agana na Toulouse you know ariko nge sinjya mpimba ibintu nge nokuvuga ngo nge mvuga fact muyoboke rero kuba ari manager mwiza nuko ahabera mwiza nuko yazi kufite competition ayiboroka ariko ahabera mubi nuko nta kintu aguha nawe cyagira icyo kikumarira ubukabura uciye nge uwo niwe muyoboke ariko nge niwe muyoboke nzi kandi niwe manager ngo ibihe byose hehe mu Rwanda Nzuwe ni barafashe izina nka Dream Boys akabazamura. Hagafata izina nka Bon Boys akayizamura. Wenda agafata bari abacayina nini akabazamura.
reka nkubwire brother no kuvuga ngo abantu yarabazamuye afite ikintu bari bari bafite nose kucyo atagenga age kuvuga ngagiye kuvumbura inyogoye wenda tuvuge wetse ko baranandwumba barankabasani ngavuge ngo wenda ni bari yangiye kuzamura urumva brother akavuga ati afata umuntu mana ufite na wahageze nabwo akavuga ati uriya muntu yego hari uturyango runaka gufungurira ariko nawe ukuna gukama shauri ya mugabara gukama nandwo yatinya gukama n'ikimasa kanda ziko na mata kigira aragukama so nago wambwira ngo yarabazamuye wenda hari inzira yaberetse ariko n'umundi bari buzayigereho ni nka bimwe nyamvuga nkavuga nti mwe nyamvuga ngo rider zone aramufashije yego abyo aramufashije birebere ariko n'umundi yari buzahitinge tu wenda byari ufate igihe kirekire ariko yari buzahitinge kuko n'umuhanga yarafite imivugo ye yandika neza afite ikinamico cyiza akabasha kugikora so urumva n'umundi cyo kinamico cyane iyo mivugo ye hari gihe yari buzagera akamenya ati nego byo natangirikanye indirimbo bayandika gute ndi gute du strictira ibintu n'uwundi byari buzagerweho ntago rero uzicara uvuge ngo umuntu ngo ngi naramuzamuye ngo wicare ngo byimbe cyane waramufashije ariko n'umundi yari buzagereyo nkuko n'uwo muhungu wanjye we tudahura n'umundi yari buzagereyo wenda bitinze nkuko nizo dream boys wenda hari amakora boye ndabashaka kuba barakoze vuba ariko n'umundi bari buyakore na nyuma yaho wenda bitinzeho gatoya that's what I can say ariko ibyo kuvuga ngo ni manager w'ibihe byose wa hehese manager we yakoze ikise cyadanga mpingero ngira ngo ibintu ngo bigaragaza ko ari manager w'igihe cyadanga ni yaje yafasha abanzi ngo akabashyira kuri platform aguze uzanabera manager w'ibihe byose kuzimya umuntu bigeze gukorana icyo kintu cyo turakimuziho afite ubushobozi bwo kuzamukana kuzimya arakuzimya weya kuzamura naga ari ukuzamura bro uzamurwa na talent yawe ariko ni ukuvuga ngo ikitwa kukuzimya cyangwa se yabonye atakigukama mamata ewa nakora uko ushoboye ku buryo nyine nawe uraburiza tu so ni kwa muvinga tu ngenda bizi ni kwa muvinga bajya bavuga ngo benshi ngo bagiye gukorana ngo narwayita nago shaka kujya ndabone tuze kumuvuga cyane mbare ni tumutinde uko harukuntu burangiye nsoma comment nsoma comment iyo ntanze ikiganiro comment nzijya mu hanenge nsubiza nabantu abantu babibaza ko basine gifti Riderman cyari no bro ariko nyine ngo yagute depression ariko depression yihese nge nago najya mu bintu bya depression depression niba ari bwo giheruka gukora umuziki urumva bancira umuba w'imiyabuzo baravuga bati muyimukome ishire guse urumva ngiye umuntu w'ikigari shamwana ngiye ndi muri liberté ndimo ndatembera nta kivukingo se depression subwo yavaye nta depression nagize ndi kukirwa ngo ndayigirira hanga nta depression ahubwo ngiye buri uriya mujene muvuga hari uko yamvuzeho nabonye bora avuganye na tycooni hari umunyamakuru bita tycoon ukora kuri uptrend tv hari ibyo yamvuzeho avuga ngo nta ngo nimba ngo yanaramwandikiye indirimbo ngo kukinge ntazo niyandikiye ngo nyuma yaho namwandikiye turi muri pare na rutendere sibyo nyine nibyo gute iyo ndirimbo yasohotse mu mwaka wa ryari wa 2008 sibyo iyo ndirimbo turi muri pare na za rutendere none se parire ngo agacanga ko kagiye mu cyarire nabwo nitabira ubutumire ngeje mutavaho mu binyurire iyo na album yasohotse ryari 2010 tariki 27 z'ukwa 11 urumva agaca niho byasohotse karara ndi kumwe na The Ben mbakoma yo bita waki ninde waruzi ibi bintu icyaye gishyushye ni nyena nziba izo sindirimbo nakoze impamvu rero nongiye kumuvugaho ntago ari uko mwanga ese wundi zo bamwandikiye nizi wundi utagivuga mwandikiye turi muri pare niyo bita rutendere ntago nazi mwandikiye ku giti cye twagomba kuziririmba muri groupe ya UTP Soldiers ngiye ninge wabandikiraga birangira bakuvanye tugabanye ibitero uzaririmba cyambere nzaririmba cyakabiri uzaririmba cyagatatu then nari ndi kwiga muri internet kabgayi cyo giye barakaniye cyo giye bari bankubise na weekend ebyiri kubera gutoroka ikigo ngiye hari ukuntu najyaga guhiga uduceri hariya mu mujyi wa Muhanga ngiye ndi producer hari abasani nabaga mfite biga za Marirene bano bahungu bumva bari kujya mu Faransa banganji nganji nabaga ndi kumwereka utuntu tw'udusekere kuri production kuko yarabikunda nawe waramushonesheje yarutu namushonesheje kuri production singiye kuvuga ngo naramwigishe ko n'umundi yarasanzwe azuko bayinjiramo ariko hari binatarazi nyine muri abazi production yashobora kuba wenda tavuga ngo pattern bazipanga gute ese izi instruments zikura hehe ni gute uzensatingamo turi mu terme technique ibyerekeranye na production aba producer babyumva sibyo nkamwerekana ibigenda gutya nganje ubwo icyo mbivugiyeho ni iki ngiki twarumbaje ibya Riderman ariko ndi kukubwira nabaga mfite amadiru nganje anzanira abanyeshuri biganagaho bita Marirene Muhanga kuko iwabo nganje ni Muhanga nyuma ya stade urumva akanzanira abanyeshuri Marirene abaturutse za Butare bavuga ati ari umu producer urenze bita Negji de Genero bati Negji wa ndurimba reggaeton bati ni uwo nguwo
ndi gukorera amafaranga ya danje préfet rero de discipline aza kubimenya ko nkorere mifunga ashaka kumpabya ankubita w'ibyumweru bibira ntuma nababyeye naragiye ko nari mfite amafaranga naragenje mu mujyi wa Muhanga kukurumva nago nare buje kubwira vie wanje ngo mumbwire ngo ngwino ngo bampaye weekend kwese ujya kwikaraga nase njya kwikaraga nabaga mfite umufungo nchaka umubyeyi wahi Muhanga urumva umuntu w'umuhinzi urankubwiye utinda gukubita 1,000 byakiri yagiye muri za 2008 byari byinshi uzumagararire yari menshi ndamubwiye ni wowe uzumagararire wowe uraza witwa gutya papa wanjye yitwa gutya mama wanjye yitwa gutya bataza kutuvumbura okay turaza aza kumvuganira prefera bivumbura ahita njyana ku Rwanda arambwiye ati rero wakigoryiwe ngiye ikintu nchaka ndashaka kujya untamakano urumva ntangira kujya mutamakano nkajya kwikora utwo turakariya mu mujyi wa Gitarama barabinza ba DJ baho ba Crema nimba bakibaho shout out ni kera za 2008 urumva rider zo rero niho yese profita muri cyo gende muri internet barankubise weekend narahabye ntagipfa gusohoka mu kigo na prefe ntaramuhi biceriye ashituka zandirimbo Aisa Bernard bagenzi Bernard Oscar akora ama video yahisamukubita beat urumva amukubita beat ya free beat arama beat ba downloadingaga atari ama beat yakorewe inaha ahita kubitamo turi muri pare ahita afata n'indi ndirimbo yitwa rutendera ajya kwa bizabe barayikoze kandi twaragombaga kugikora ite turi UTP soldiers nka group ubu naho mwahise mutandukana nagaraho yahise agira ati yatangiye kugenda akajya mu makonseri bamutumiye akajyana abahungu be babapampi kuna ama video twari dufite nako bari batuza amasura bakafisha ngo UTP soldiers bagahita bahagura izina rya ririzwe elite gisabantu bavuga bati UTP soldiers twari duhanganye imana turi ama group angahe atatu UTP soldiers family squad na KGB ako UTP soldiers bavuga ati ni bya byana bito bifite swaga birashyushye bazanye kranka urabizi gabono bwa kera byabasoja bo noneho agafata ibivera bye biri cyangwa se abapeti be bigana akajya gupaforminga No, kintu cyamuraburije. Nashitutse nimba ari Arisud nimba ari Mike arampamagaye kuri phone. Abaga mfite agatelefone ka motora gatoya. Bwa bundi bwa kera bwo za 2009 ubwo riko bwumva icyo gihe. Ati Senegji kuki bavuye stage ntuze gukora interview kuri Sarus. Yemba stage yes. Urusi ngo rajya mani ngo ntimuvuye stage ngo twanamupesheje ngo niki. Mukumirwa. Ndavuga kumbe umujene noneho yatwaye indirimbo. Noneho asigaje no kuririmba nizacu yazanya abandi bantu yabise twebwe ndamuganya oya naga bivamo nahise nanjye muri interview Sarus imita mwirukanira kuri radio nanubwo nagiye ubwo narindi gukora ibyo 50 cent yakose mwirukana Master Flex kuri radio bita Hot 97 yo muri New York ahita avuga ati the game nagakiri muri G Unit the game ahita za kumutera ngo ari kumwe n'aba bodyguard n'imbunda ngo baje ngo kumuhabya ahubwo 50 cent ahita arasamo bodyguard wa the game aranapfa Nona nyina se mvuga no mujenere kananje mwirukanye kuko buri unit twara yemeraga na group yacu twagenderaga kuri G unit imere inspiration yacu muri iri ya myaka. Nanye nafuze nange reka mukore nka kantu ka 50. Ndamubwira ni wakomeje ishumi yange. Ndayikomereza. Rider kumuvuga. Ubwo ndabivuze byose. Igira handi. Ariko wundi bajye bavuga ngo abantu bose bajye bakora ngo nari rider ngo nibigeze batera imbere. Kwako tukajya kureba turebye nk'iri ya studio mu bisomize. Hari wakoraga mu kera bitaga Nuza T Brown. Uyu munsi sinza hanari. T Brown arahari. T Brown arabwo he's laying low. Ariko ibintu ari gukora birarenza abwo ikibazo aba basani bashya. Yeze kumva ngafite ngo album ngashaka gusohora. Birashoboka. Ako T Brown arakora kandi bira no muri Rwanda mu bantu bakora hip hop. Promo wa producer batanu ba mbere. Bibihe byose T Brown arimo. Sibyo? Kwa ndirimbo nyinshi T Brown yagiye akora zikitirirwa n'aba producer bazirecordinze nkuko nange parire nayikoze Dr. Jacques akambwira ati reka mbwe ngo ni yange. Njye abaga nayi producer nzari ama beat menshi njye bayikoreraga T Brown yakoze ndirimbo ya Riderman bita ngo abo mukeka ko tutari bo sibo turi bo yowe nkanye nk'umuntu mu producer yo ndi kumva indirimbo kicuranze mita mbimenye sibyo araba producer banini batwara ama beat y'abandi ba producer batoya bakayariraho hit urumva T Brown rero baje kumwirukana azira ibintu by'amaherere sinzi udu story numvise nago nabishyira hanze shumi yanjye heza uraza kubarabura ngo sinzi ngo ukuntu ngo batere ndetse ngakantu ngo bita ngo wa mubebe wari umuhanzi bamwitaga ndera Fearless ngo yari ukuntu yamwicaje kuri speaker nyine nimba barawe kugira ngo bapime ukuntu sound ngo bagira ngo bapime ukuntu sound isohoka neza ari ukuntu nyine uri gusettinga studio ugomba guterekaho umuntu kugira ngo sound ubashe kuyipima neza so ubwo nyine ngo biza kumenyekana kwa kiyongoza ahita mwirukana ko yari arimo aratestinga sound Niko nabyumvise ntago nari impari
Ndise sound by testing ngo tumuntu yicaye hejuru. Oye rega buryo abantu baba injiniyeri tuba dufite ibintu byinshi. Ni nkuko navuganye ndafata igikoroto nyidunde hasi numva ikintu kirangira mu nzu. Ubwo nawe ni experience yari ari. Ubwo yafunze studio. Yari yavumbuye. Ayumva sound neza. Yari arimo arumva sound koko. Birangira bimukozeho. Yabasha ko yate mujenja ko yate yavuga ati se basigaye batestingira buri hagize n'igitonyanga kimvura kigwa kikagwa muri mikoro. Kamanuka nyine kikagwa muri mikoro. Sha. Bita birangira. Nuko. Sinabandi rero uvuga. Wagiye kumbwira amaji. Amaji nge nago namuvugira. Ariko icyunzi cyo. Sosho murawe harukuru yabaye nk'uvumbukamo. Wego ndo umuntu ushaka kwaragira mu mugi. Kwinicawe uyu munsi sinzi uko byagenze. Oya rega buri reka nkubwire ikintu kimwe brother. Uko byagenze ni nkuko natwe byagenze twarazimye. Suko unese umuntu wewe umba utakumbuye umuntu bita kwinica wowe. Kwinica se? Je ntago nkumbuye muziki we. Ariko ngiye nkumbuye kuba namubona nka byabintu ngo tukute. Ariko niba mbyo ngo tukute. Oya sinzi boro yaririmbye ngo ari gukatira umugabo man. Ifite video nziza byatara ari muri demen. Narayikunze boro ahita ngo kiwalaye. Taka video keza. Nago ndi kuyibuka ariko kwinca. Nago nkumbuye indirimbo zabwo ndamukumbuye ubwe. Ariko sinangombwire gatugume mu miziki imana. Wese nimba afite ibindi bintu asigaye yikorera. Ubaze ko uyu munsi abakobwa basigaye baririmba ari bake. Kurusha bari bari hukiragi. Cyageze uko dohera abakobwa benshi. Oya, naba basasha bakiririmba. Oya vuga ba Sister Mireye. Ba Sister Mireye. Uvuge bande uriya mukobwa bamwitaga nde watwikaga bya atari mani wa mbere wanababanjije atari Miss George bamwita Pass. Apana oda pass pass nawe yaratwikaga Chanel. Yes, Miss Chanel. Ako nubwo aracyaririmba ari mu France ari gukora amakonse. Eh buke buke. Sibyo. Hari ari abakobwa bo bitaganzo. Karumuna kanje waririmbaga ikijwi cy'abagabo. Abo ganzo. Iyo ndirimbo na ganzo nimba kibaho ambabarire uze gupininga nimero yanjye muri comment ya mbere. Ganzo nimba kibaho umbabarire unyandikirira iyo ndirimbo ndayike. Uze ku contact cyangwa uje kuri Instagram yanjye banita Neg de General uba wambaye duraga y'umukara n'agapfukamunwa hari abatwikira. Account yanjye niyo nundi washaka gufollowinga bimenye. Ganzo ambabari yo ndirimbo karumuna kanje ndayishaka. Nirutse Kigali yose nagiye muri Congo ndayibura, YouTube ndayibura, Spotify ndayibura. Ndayishaka. Ariko abakobwa bubu none y'abantu bari abakobwa ni ibintu by'ibigoryi byibereye aho ngaho. Dori imbogo dori imbogo. Ngujuwayeze ngo warunaka. Naga ari ibigoryi mutubabare nuko byari biducitse. Ariko nyine ni ba bantu ntaga ari abahanza ahubwo naba twabyita nguki. Abantu babaye viral cyangwa kumwe ubona TikTok ngabantu ngo batwitse babatwitse ariko nta bahanze abakobwa dufite kiritse sendebuka tuvuge ndese uriya mwana w'umukobwa wagiye kuri imbeje mundi kuri RFI bamwita nde uyu mwana w'umukobwa uvusa nk'ufite imisatsi na tere bamwita nde mana pana wezi hari umukobwa mana bamwita nde Sarine Sano yari ne Sano uramwemera uzi umuntu wa danje ntago mwemera ndi kuvuga abahari umuntu nemera mu Rwanda mu bakobwa bose nuwo bita Ange Kagaju. Ange Kagaju. Ange Rita Kagaju. Kagaju. Aha naramenye ngo Neg G ni umufana wawe ukomeye cyane umva namarange nayisiga. Araririmba koko. Hari album numvise yakoranye hari album numvise yakoranye na yakoreye muri label bita Ida Music. Ewe shamanu amukobwa yararirimbye kabisa. Ndavuga nari kabantu nkaba kuki abanyarwanda bakunda ibintu byacitse ariko bagiye bahaba amahirwe abana nkaba ari abakobwa bari imindirimbo muziki wa live kuri gitari bashize mu nducurangisho turi moderne hari ndirimbo Pastor P yamukoresha mana ngo nibuka izina ryayo nayumvise ndi kuri gishene hari ya gikondo niho nanaye mumenyeye ibwana waraya rukuntu nyine mwatwe nk'abantu tugerayo tukabona umuyaga nabaga mfite aka radio kanyukiramo aka memory card. Numvaga niyumviraga uriya mu Baby Man Ange Kagaju none nkumvaga inda karanyishe nyine n'ishene urabizi yakuriye indirimbo ze zikankura ku mutima ariko ararenze tu zikagufasha. Ange Kagaju ahari hose shout out kandi tubabarira wo kabyara udutema kandi ka album. Ubonye ubushobozi nk'umukobwa ushaka kuba wagarura mu muziki ntibande nagara uwo bita Phoebe Jody haje Jody aracyabaho. Habara bakobwa bagiye. Ubu none se ari aritangaza twumvise koko ko mwe mukunda abantu bapfuye nko munege japfuye bakumva radio zancuranze umunsi wose mu gihe ngihari ntabwo gucura. Ukeneye n'ubufasha cyetse bakeneye cyangwa ngo tuze ngo yuti. Basandara Mirage. Mudore ngo ndwaye ikibyimba ngo hano ngo bya amazerenzi ngo buse junior muri system ntiyitahiye. Usuri ukundo bamweretse ruri hesha shumi yanjye.
abantu urukundo abanyarwanda bamweretse ruri hehe nge rero man nawo nagira ikibazo cya danje nani uza ngo basigaye bamwica ari muzima inde nuza ara musaza ara musaza ura musaza ngo ni nuza bamwita ndera makoni koshwa basi bamwica ari muzima yes ngo makoni koshwa ngo yapfuye sibyo bura no kuvuga ngo bategereje ngapfe bamuvugeho bavuga ngo cyakoze shango nakunda yangi ndirimo yangi twa ngo nkunda kuragira nindi utarazikunze se twarazumvise turabana manya nyambuga ni mana yangi cyazama ngo nzawure namakoni koshwa cyazama nzawure narafika ico gastyle gusaye cugawe twabashe gura dukora ningoma yitwa ngo na muntu waruzi ibintu remix yaranyemereye muri respect arambye ati general nange buriya nubwo wenda utabyumvaga ariko ndakubaha ndaza nguhe mu vase numera windi remix yapanzwe nashaka no gushyiramo na Ish Kevin na muhamagara kanza nabo bya bindi byibi byana byikije byigize arindirimbo nabarashemo bita misire mvuga kuno byana byigize ibikongo byana byigize ibiniga bashya ngo nabaraperi nta kintu bavuga Ish Kevin ese umuraperi koko oya nta kintu bavuga mani bari nabaraperi babakongo ese bari abaki ni keshati bose abantu n'ubwo mbazi kini keshati wa mu director waho ni agujyona muri za bwebwe se uzarandirimbo yewa mu nigo ririmbye mu gutyo akayobona meze neza oriya ni bwo niba abantu bashaka kugira ngo baje kwamamaza muri motion baje kwamamaza muri motion bababwire ngo turi mu Faransa bari gahunda yitwa ngi Faransa nese ubushaje sobonye ko yageze mu Faransa nabanganje bawe ibaze kuba ubushaje yageze mu Faransa utaragerayo mu Faransa nge nago ndagera mu Faransa Ese wageze buryo? Ntago nagiye mu bintu bya music. Ariko ngiye naba mu France narahagiye namaze yo 2 months ndi mu mujyi bita Strasbourg. Ihe? Strasbourg. Yego. Ntago ari njuga mane hari muri 2011. Ubu wagiye wari ugiye gukora ikintu batari ba. Gusura umuntu muri famille. Ehe, ufata iti cyo kujya mu France? Yanantegera. Wese ko sinana yabura n'ese ndi kujya mu France no kugaruka nangaye mane. Ko tutakatiwe n'inkiko ngo baratwima visa. Ekareka tazumva ngo bambeshyira ngo nego ijarya amashene ngo uvuge ngo buriya ngo kaze judiciaire ye ngo yuzuyeho ibintu rekareka ndumwere njya muri ministre bagahita bayimbanura shyu nta kintu nakimwe ashinjwa haguretse bwibigwe z'abanyarwanda bashaka kujya kuturisha ibigori no kugira ngo batwogosha ibipara shangaho reba nkuru harashamaze batwogosha n'inzembe ariko uyu munsi urasa neza ufite fresh air ni ukubera amafaranga eh look like money Boss Noriega oya reka nkubwire ubwo Paxson nawe atagukubise ngumi ubwo Paxson nawe atagukubise ngumi ubwo nyine waramukize Paxson Paxson senge napfiki na Paxson Paxson is my brother urumva Paxson nibintu kwabyumva tubyumva kimwe si ibintu bya rapper waje ngo wa mugani hari interview nabonye aransetsa ari kwigana babaje n'ukuntu basigaye baririmba man Paxson ariko nyina kintu napfa nawe ariko ubwo twigarukiye kubyo tware turiho bronge nakina ngiye umwayi ubushobozi ngiye nakigarurira umuntu bita Jody nkanazana Ange Kagajurita abo nibo bahanzi kazi nagenda nkabashyira hari imbere byo kuzumbwira ngo babwiza ngo bande inde basine sine oya nasine nibura bivuze wodapass shango baramuye mukiye muri showbiz sha yari kwabuga byarezi kurya roli pop sha aryaga amabombo aza gushirira amenyo barazima uyu munsi shaka sineza maroli pop bagiye bari barabagome pasi ni muri legend kuri njewe na sinaragerageza ako nyine sha aji Bruce muri aho murabirukanye bagiye bande babirukanye babagiye Musanze ako nta kibazo reka mubwire bura Jason there is something abantu bakwiye kumenya mani mu muziki entertainment baganza baraho dore mwabataye ibitoki urumva ngo mubone mu bigore niko nsigaye numva mubivuga mu mukino mu muziki muri sport sibyo wenda n'ama movies mani hari ikintu bita ngo peak igihe cyawe cyo hejuru bagisa kinganzo mu banywesheje iyo bya bwenge kandi babibanywesheje kandi babitunywesheje igihe twabinywa ni bande oya byo ngibyo nazagira umuntu blaming ndi ngo banywesheje ibiki imbora binywe nuko wabishakaga sibyo bikica ni imana ufunze sibyo reka nkubwire bro cyane ni kukubwira mu muziki habaho umuntu igihe cye yego n'ubure abana bari kuduseka ngo biri abisaza ni mpamvu nabarashingoma yitwa misa harimo ni nkoko wa mugani wa junior giti harimo ni nkoko urumva n'ukuvuga ngo rero icy'ingenzi imana ni ukumenya
profita bwa ubutari bwawe ugira ibindi bintu wikorera ku ruhande nimba uri kumbwira ngo detica ngo yigiriye umusanze nimba afite sa underground ari kurya ibikere byaya ari kubakora production bitwaye iki nimba afite amasambu cyangwa yarayobotse ibishanga wa mugani wa zandirimbo twumvaga muri za 2002 yarayobotse ibishanga akajya guhinga umuceri nimba bimutunze se kibazo kiriye nese uri kugira ngo yirirwe ngaza ngo kwigaragaza ngari kurwandira ngo ibitaramo naba bana bajya kuha ibitaramo babanje kubasiga amavuta hagati y'amatako ntago bizakunda bujya n'ibitaramo byabo dufite kandi gahego kacu bro ye ntago umuntu njye azavuga ngara hakiri cyo si cyari energy ntashya ari mane ntashya ari gute se man umuntu agufate uri umuntu w'umugabo ufite ubwanwa cyane iwabo tabufi ako bakunda badafite n'ubwanwa ngarashaka kugusiga amavuta noneho nimba rimwe byo muri bibiliya yese mwembe mbere mwajyaga mujya gukaraba ngo musanze ngo umuhanuzi Samweli kankubwire bibiliya ugatoya nk'amasogonda Samweli ngo yaragiye ngajya kureba ngo mu bahungu ngo bakishi ngabonamo umuhungu ngo bita Sawuli ngamusiga amavuta ngabo mwami wa mbere wa Isirayeli noneho nimba nabo bashaka kwigana Samweli ngungu kugira ngo yitinge baragusiga amavuta ubwo rero ntago tuzi nimba abo bagiye kuba bami biki ariko shaye wa bari kwigendera mu Faransa abami mu majepfo ni Faransa kabisa gahunda ni Faransa uyu munsi umugizi kiba trap uko ari usa nkaho uri ku isoko umva gute cyangwa bwo gukora ubona gute ibi ni ibintu bitaramba bro sibyo ibyanyu se byo kubitarambye yararambye horona uyu munsi biri he biri he birahari mu mitima y'abanyarwanda reka nkubwire utazakorera iryo kosa wenda uri gukora role yawe nk'umunyamakuru ariko ku mutima wemera iki bro urambwira ngo hashira amezi atatu utagiye ngo ufate memory card cyangwa se jya kuri internet kwanza ujye kumva indirimbo bita kwicuma washira icyumweru utagiye ngo ujye kumva indirimbo ya Neg G bita karara hashira iminsi ariko sungu none ko muri gupfobya ibyo bubu kandi oya nuko bakora ibintu bitaramba nuko bakora ibintu bitaramba urumva bro ni ibintu byo kugira ngo munara akavuga ngo ngoke ngo the bending ngo yarongoye ngo pamera ngo ngiye kubikoramo indirimbo sibyo so indirimbo akayikora ariko ikarangira n'ibyo bya yanyanga ngo kuntutsu iso si papa cyago nyene ne yakoze hit we ubakakanya wafata radio gapringa kuntutsu bagukubita ugapfa bagu kare none papa uri hasi nkasimo naba ngureka tubiyorere ngiye cyo nababwira gusa abantu mwese mukora drill abantu mwese mukora trap uri hasi nkasimo narabarashe mu ndirimbo bita misire habuze n'umutinyuka ngananzubize nibura uvuga ijambo rimwe umundi mbore inspiration dukubite season nka prison break ngo season ya mbere season ya kabiri season ya gatatu bari batandatu kintero si nkitwara nkabo imbobo ziyita abana bato lilike ishke fke shalogan ke wandetse na bushido kiki yiwe ngo ni yihe numu blood cyangwa se mu creep baravuga ngo nigi urashaje iki gisaza se cyaretse hasto uyu musenzi misire ni nano dufatane mu ishingo ni kapo roboto mu botona bo poto mu piga batoto bapige ponyoto njye we sinego batoto keretse hari nuzana nyoko nabuzunsubese kandi wabari ke fke shalogan ke wandetse na bushido bose ko ari batangatu aho kubitiye mu gafuka ngazagira unsubiza ikintu bakora cyo nyine yaravuga ngo ma kwakenje ari kumwe na mama wabo ngo mpango hari ikigabo ngo bita ngo negride general ngo kigisaza ngo gifite imyaka 70 ngo cyanutse ngo ni nikirara ngo cyanagiye ngo ni wawa ngo kirya amashene agatambwa ya abo bantu biyorere ni abagome uwo muntu utamwizirimbaho akagenda babanza kubaza abantu ajya kubwira umusheri we umugabo we aya kubwira umugabo we akamubwira ati sheri rero kiriya kintu cyihorere ati kiriya kintu mwisirimbye ati naguze ibintu bakoranye na kokori ko kwe bakoze amasizoni kuva muri 2007 kugeza muri 2018 barasana umwe amukubita inkubu ndamuhumura byo ndamukubita ariko ngo ndirimbo yigeza gukubitamo beef kabisa yarabisobanuye itende mu dutendo ni igiki n'ese yari beef yagukoreye umva ahubwo rekana ni promoting hari cyano cyasha ya mbere narayigutuje hari cyano cyasha mfite bayita Noriega TV mugende mukore subscribe harimo ikiganiro ndi gusobanura ibyo bintu mbumvisha nizo ndirimbo n'ijambo kuri ndi ntuzagakatinga ko nugakatinga nzaza kuguha igare akatabaro Noriega TV muduhe sub nibwo iki wera bivuze ati ngewe mu ndirimbo nigeze nkura urugero mbyuka bakiryamye ni muri mbunda zo kuri muri amatopito oya ibyo ni bigani yabwiraga ntagaritwe sibyo ngo mbyuka ako se kucyungaruye muri Riderman imana sibyo ntukangaruye muri Riderman sibyo ngo njyewe
ngo ndi rusake mu nkoko nuvuga ngo we yarari mu nkoko kazi mbese twe yari yatubonye ibiboro bitera amagi abyuka bikiryamye ngo mitamubwira ngiye ntago ndi inkoko ndagaca nagaca niko gatuma muhaguruka kageza sitirida munsi yo kwa Ruganzu Ndori ibisumizi bikarasira mu bushori shori bizamura amatopito bigatera imijugujugu ngafishe ku murenge no ko shefu w'umudugudu rwerera na karabutswe ngakanga kana kaberi ahita nkubita ndimi nkuba mfatwa nk'umwami w'ikirere mu murwa ikiro popo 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 ndaturagurika nanye ntamuzanira nanye ndu murabyo nta mpamvu yo guturagurika bityo niga gasopo ndambi wabashoza intambara batinye igikopo bavuga po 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 batinye igikopo po nabana mu baheza po babanze bajye kwisukura bita wazo ndi bagaruke mu muri game arongera asina bwa banyihaye mission anyere amadorari turamukubita ngo game over bye byanjye nawe birarangiye ahita yena ahita mukubita ngo noneho ni depression nyine umva ko ibaze gufatanya ngo ugashyira wasina nyine ngese ngese ko ereme byirizi ifite ikibazo nuri ya nyine nawe byibaze kubera cyase sine yahamagaye nego gira hamagara Jay Polly yabwo yabonye urwego yabonye ko nawe nyine ubwo ufite umujinya oya aziko nkanda haryana kandi nari nkeneye mufungo ntago ngi umuntu yarabuze ngamereze 500 dollars mvuge ngo umuntu ngo simuko amatana ama n'ibihumbi bitanu mbese ubwo kuba yaragwaye amafaranga nibyo byatumye mujya ngiye nari ndi gukora sina twari turi gukora nk'amashinari yo nari gukora nk'amashinari n'ubu ngubu niko kazi akanini nkora wowe iyo ufite haduyi uhita uvuga uti ngiye ndahamagara nege njinda mwandikira kuri Instagram ahita nkubita nimero ye ambwira ati reka ikira kintu tugikatire ako niko kazi ubundi nyamukuru ndimo ndakora kujya kurwana akura wumva wazashatse kandi tuzitwa mu oya nta mvuze niko nyamukuru ntago mvuze ngo niko kubonye n'ishumi yange ariko ntago buri kundeba niki niki urumva ubuse wadusanze muri zanzu zo mu cyahafi urumva so urumva brother ni kuvuga ngo ibindi tuba dukora biba bihari tari ngo tunatangaze kiretse wenda nimuza kudusura ariko icyo nakubwira ni kimwe na depression ngiye nahawe akazi numuntu ufite depression ambwira ati rasuriya muntu ndaza navuga se nk'iki cyane asa makuru ko nzireza ko ruyazi cyane buri ubundi baba barapfuye iki oya nago nshamane reka mubwire rero ko nzireza ko ari umuntu wabo hafi byabegiye kuba passionate kandi rider ndabizi yanga ikintu kiba passionate wenda abafana bajya bakunda kumbwira ngo mwaziyunze namusabye imbabazi gatatu nimba tegereje ubwa kane ntago bizabaho kunge ntago umuntu namukubita remix mukubite part 2 mukubite part 3 urumva sa urumva ubwo azagusubiza azansubiza oya ibaze kure kuri umuntu muriro nagusubiza ndabivuye mu namwe ngiye buruko ntunteye ntabwo nkunda gufata muntu nyo cyangwa se kwinginga cyane sibyo nshobora kukubwira ikintu once twice thrice ntabwo bijya bibakane ibaze ariko kare kuri umuntu muriro nagusubiza sha oya ntagara ibyo ndi kuvuga nagahinda bikakwica oya ntagavuga ngo ntagusubize nge semvuze ko atansubije nyine nkubwiye yewe ndi kugerageza kumwaproachinga ngo ndi muri gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge yo gusaba imbabazi nabikoze gatatu nibyo ndi kukubwira nago ndi kuvuga ngo naramurashe sibyo kumurasa rero aho namurashe yarasubije ni nawe wanatangiye urugamba kuri indirimbo yitwa igitende mu dutendo urumva niho wayitangiye man baze kujya kuri yo cano bitanuriye gatv barabyumva byose kandi abazi fact barazizi sibyo ntago ibyo bintu najya kuvuga ndabisobanurira umuntu w'imyaka 25 kumanura nabyazi ariko mu myaka 30 kugeza muri 40 bazi byari byo deno warilize ntashya rero uriya mujene mugirira unambabare kuba tunamugarutseho sinzi ukuntu kagera ukakagwamo urumva ma brother so ntashya rimugirira nge no abantu n'abafana bakunda kumbwira ngo ise ngo mwazashatse ikintu mwiyunga narabigerageje byaranze agapira nagashize mu izamu rye nashaka azagashota kangarurire nashaka azafata urwuma ahita gaturitse ariko ntago mwe expectingaho Riderman nta kintu kimwe mwe expectingaho ntabwo iyunge mwe expectingaho nta kintu nziko tuzakorana I don't give a fuck man ntago mbikeneye bikenewe n'abafana sibyo ariko nge ndi tayari kuba twabikora ampamagaye sibyo ngiye 99% kwishyana ndi tayari kuba twagira icyo dusa ndugira nimero ye nikoresha iki narayisibye naramuhamagaye aranyihorera I delete siba numvise ndiri papa cyangwa yeta siba niyo narayisibye noneho urumva 99% ngiye ndi tayari we naba tayari rimwe bigahita bihinduka 100% azankoringa mbwira ati neg g let's do this ariko guhera aka kanya abana byumve n'abanyarwanda men n'umuntu uzongera kumbaza kuri rider zo tuzaserera cyangwa se ubwo tuzashaka kuntu ikiganiro tugikatinga tu tunamuveho Riderman nanye ngo Rider nuza Bruce Miller akafatanye ari kwikubita muri Amerika agakora ibitaramo agagaruka dore mfite imizigo nabashagi ejo naza bakubita ibindi nabanuza noneho muzumirwa muramukizwa n'iki ngiye cyambere ntago ndi umupede nawe nubwo ndirimba RNB sibyo
nago ndirimba nani bariko Bruce Melody arakora byo nuko yita munyakazi arakora afite abamuri inyuma bira na utabikora aho gufite biterwa no ninduri kukumenamo nese bro aba bajene bari gutwika baturushike ntacyo ariko abakire baradutinya cyane iyo batanadutinya araza gahita gishisha umuntu inama ngo umwe expert ngo mu entertainment nkabo hose ubwo ngo bamuyoboke ngo manager of the old time akavuga ati nigijimba bari bagiye kumufasha gatambwa ati yewewe atuzura mu tipe ati nigisambo ati ntiwana mubona ati yica nabantu ati nejo bundi nikimenye imenye ngo bamufashe ngo yikoreye umufuka ngo urimo intumbi y'umuntu bakakugereka ama case ya danger pro nkuru so abakire bagahita badutinya ako Bruce Melody ari gukora koko umukire bari kumwe nkeka ko bari kubyumva kimwe kondisiyo bariho sinzizi narwo nshaka kuzimenya ariko aka kanya he's working here yeah ah ubwo jona zagukubita umuzigo nari kumwe ngo nabati wa Savio doragiye gusorona album noneho ako kiba ajya kuzana abantu tuba batangiye kurangira sije akajya gushaka no Bebe Wine oya eh yashatse Bana Boys yashatse Bana Boys cyangwa David kubera kiba dukubita abantu ngo bande ngo iyanya ngo iyanya ngo nde Urban Boys ni yakoze ibishoboka byose Urban Boys nese yagiye kuzana iyanya icyo gyaro ndi muntu ugeze umutinyuka okay gutwika ratwika cyo what I'm saying is this baduha abantu bari nabo bari kubidukorera muri aka kanya nese ubu ngubu batimaya ukamubwire uzi kuba aka kanya ushaka kugenda ukabwira ufite amafaranga ukabwira Cisco Cisco niga one nanubuzi Samuze Cisco. Cisco yageraga umusatsi umeze ute. Cisco Cisco. Nimba umuzi ndakugurira mitsingi. Cisco. Yarapaga mu yihe groupe. Urumva ko nagufashe. Reka twigendere. Cyo yaba groupe bwa nabana. Nyine nanye nkuko nashaka collab ya Cisco. Cisco muhaye amadorari 10,000 ngo dukore collab nyafite. Fite wayamenyemo twayikora. Nabo rero namakora bo bari kuduhaye abantu bo muri za 2001/93. Eh? Niba duhe nabantu bashasha ariko ibyo bakora nibyo yese bashasha bako wabanze wabateye ishashi wanze kubumva uri kujya ubacinege bose n'ese ubu ngubu bya gusa rimwe ne wanyu uyu munsi yari dekaraye inde yego kubitana n'uza nabantu bantu uri kwita ngo nabana burudoge ro burasu yese burudoge ubona ari ku level nange abo bana rega twakorana babwe ikibazo bo iyo bagukeneye barakubona wabakenera ntubabone n'ese wakiwaki ya Kevin ntago nitabiriye nese kubera iki ngiyewe namutumye muri namuntu waruzi ibi bintu nawe watumye mpanga remix yes ira irandiri muri ya Kevin yes cyane nzi ko ari wa mutipondi w'umu diaspora shizo shizo ni wamenye mifaranga ariko indirimbo ni ya Kevin ifite na original ya irandiri remix twakoze eh so nyuma batangira kudutinya tuza gukora ngo numugabo irimo ba diplomate ndakeka vasi yange bayumvise avuga ati nege ibintu yadukoreye na Racine muri wakiwaki ntago twatuma byongera kubaho vasi yange baba barayisibye mu yihe ndirimbo mujye bita ndu mugabo remix narari codinze mana uzabaze ho beat urumva ni ukuvuga ngo bagiro bagatinya akavuga ati mwese umuntu arantumira mu ndirimbo nka yigiri yange kandi ariye bite mami bite pasi bite anje bite meri waramutse gute grace eh ndashaka kugusarisha eh agahita yumva washayininze kumurusha ahita gutinya akavuga ati uyu munango nzojya gukora ako nacyo izo vasi nashyizemo n'umundi bari banyishyuye nubwo babisibye na wasi yeye cyo mfa nuko mba nayakenyereyeho kibi gihumbi bibe miliyoni nge nyo nakenyereyeho nta wasi cyo ushaka ndagikora n'ushaka kubisibe I don't care ese ko utari kure kuri yawe ubundi angiye kubaha album bitanaga saki tariki 30 z'ukwa gatandatu izabiri indirimbo 9 hari imwe yitwa ngo tugisezeyeho n'abantu ngo bazabaje ngo kunkingura bavuga ngo rwane giturusezeyeho niyo context yayo uriko byumva hariho yitwa ngo capo sibyo kapo nka Bey na Jay kucyo gikamiritse reka naye kuziririmba batazishishura sibyo hari indirimbo mane zifite ubutumwa za danje hari imyo mba ni kuririmba ibitendo twahure nabyo ku kiwanja kiwawa nyine ni yamashene ni ngoma yamashene nsuza maniga hari ndi yitwa ngo muri he mvuga abahetazi muri he abakatsi muri he abajura muri he ara abantu bandi kuvuga bazayumva men 36/6 ari kubura kwezi kumwe ese negije ubuzakora ubukwe naye kumbona abagenzi bawe bo bamaze kurongora shamana ibintu byerekeranye na private life yange nago nyankunda kubivugaho ariko ngende umupapa w'abana babiri so iby'amakwe cyangwa iby'igikwe wanyuze mu gikari oya ntago nyamvuga ibintu by'ubuzima bwanje prive kubw'umutekano kuko ngiyewe
umugore yarambwiye ngo ntuzamvuge na rimwe muri media nawe niyo wamushaka ukambwira ati ndaguha na miliyoni tubwire negije nta kintu azakubwira kuko dufite uko kana ariko karubakitse dufite uko tubanye nta gashaka kujya mu itangazamakuru ntabyo ashaka nagashaka biboro byanyu nabaye akamwana ntagabishaka ntabyo akeneye ngabo nimbo izarya ngo ikurimo ideni oya imana arari barekeye ariko akaintervyu nakoze ndari barekera arije bari bantumiye bansigaramo ibihumbi 30 ni kera bagutumiye mu bikize mu gitaramo bari bagikoreye hari ibutare urumva bagombaga kumi 100,000 bampa 70 bansigaramo tarane ariko nejo muri natekije ndavuga ni narapostinze ndavuga ni ndayabarekeye kuko urumva inyungu amaze kubyara n'agaciro icyo gihe ifaranga ryari rifite muri ko bamaze kwigira hanze ubwo bizagenda ntabwo mba nibaza ngo ese nayishyuza ndi se nzayishyuza nizo nizo nawe byaranze abari kwishakira yo kugura kagarama kwa ntuza urumva safi yudita taye safi ambo jizo simbizi ngo bari muri Brazil se nabukura umva ndabaremeye ngira ibintu muje mugyana nge ngira ibintu mujane tugana ku musozo umuziki uyu umunsi uri kubona gutugiranyije no muziki wahashize umuziki w'ubu urimo amafaranga urimo amafaranga ariko tujyana muri production nawe uze kumbwira ku production ni nziza ariko zirasa reka ngo dollar akabafata reka nkubwire ubundi muziki indirimbo zanyu mukora sizana umusigaye muzumvira abanyarwanda nagatwe tuzumva gusa n'abanyarwanda barazumva bro nese ninde waruzi ibintu ntayo mwumvise twari muri covid yego sibyo wowe ndugo ndikubwira zo mperuka ku giti cyanjye ndabizi neza zaba kiba ki mwara zirebye ifite views zigera ndumva miliyoni twara yujuje aciye amezi atatu urumva yego ubwo ndikuvuga wende zo twovuga ngo baheruka sibyo indirimbo rero ukuntu ibintu bimeze production imeze neza ariko birahenze sibyo basaga ko indirimbo ya miliyoni we ye ya audio sibyo kandi ngewe n'aso kudofera kumwe ngo aca miliyoni kuri audio bitewe n'uburyo birashoboka ko wayitanga sibyo cyane ubushobozi ufite cyangwa abakuri inyuma ariko ngiye ntago nshobora kwishyura indirimbo ya miliyoni miliyoni uzi minerivare zirimo za Kevin yakiga trimestre eshatu nayo nzatanga ngiye ndi producer nzazikorera nimba n'ubushobozi njye kureba Bobo Pro mubwire nti mixingira ko n'ubundi Bobo Pro niwe ubirema mana utazumva ngo element n'ubundi ntago bazi mix n'ubwo bazi mastering aba producer nuko ari umubira ibintu byose bikorwa na Bobo Pro cyangwa se Herbert Skills urumva bari abakora engineering cyangwa se bagakora mastering mixing urumva naba ba producer gucura beat nange beat nzi kuyicura nzi no kuri coding sibyo ahubwo kugira bivuge neza bisaba ushake expert muri byo bintu so amafaranga naye ha Bobo Pro kugira ngo nyahe abo badaheranwa abaki abadaheranwa ubwo ni bande n'abantu badashonanye nabo ba element nabo ngo ba Prince Kizzy ngo ba Kinabiti n'ababisi n'abadaheranwa bababisi urumva Traxler ari ukiyoboye Traxler oya ntago ari cyo mvuze mvuze ko kwako nari nzi neza ko ari muri generation zanyu oye usinge burugiye kumaza producer ba Danje nakubwira Bizibi the brain ntabwo mu yaracyari na hazo yese Bizibara ari kari mu yindi mirimo ni bya bintu bavuga ngabantu ngo barapfuye bapfa bajyaye uza amafaranga Bizibi afite umuntu ndakubwira ngo yimporting imiceri amakawunga nibiki afite bor e uzi Bizibi rara afite ntabwo yigeze zitunga mu muziki nimuzabona ari abantu bavuga batumvikana mu ngo bataza ngo mu ngo mu gatwi ko macano yaye Kiriki urabona atarafunze afunga he Dikiriki burizi ndabari guko ave na makuru fite Dikiriki director iki wenda audio ntago ari kuzikora ariko video ari ama video menshi aba yakozweho na Ricky Mutanazi sibyo kandi buri yafite na kandi kazakora none se nuko Dikiriki yabuze umusano umubwira ngo dukorane ba gentil ba misigaro ntago bakorera indirimbo ba Medi ba The Ben mujye bari hakurya niwe ubakorera mana ahubwo harije umuntu ageraho akavuga ati nyina rafatishije ntago nkiri mu bintu byo kurwanira ubuzina n'aba producer babana akareka abandi bagafata credit yabyo ariko rikari mu kazi nge I know that negije ka ngushimire rero ndize neza ko buri ya nyina bagomba kuva abumvishe byo byose banakeneye no kumva kuri ariya mateka ya kera bibazaho baba abantu aho bari cyane cyane ko wenda hari abo wenda ubufite na contact zawe wenda ukamuvugana n'uyu munsi reka ngushimire no utawuri abagenda muri kumantiri batubwire ngo nibiki ushaka ko tuzaganiraho ubutaha ariko nanjye ngusaba akantu kamwe nanjye ngushimira kuba wantumiye ariko nubwanyuma ngiye nshaka ngo umunyamakuru azongere kumbaza ikintu kerekeranye na UTP Soldiers na Riderman sibyo
mujye mumbaza ibindi bintu hari ibintu byinshi twaganiraho ushobora kumbaza inama nagira abasani bubu ngubu hari byinshi twavugaho se byo tubona nyine tubagira nini kuvuga ngo ushobora oya hari n'aba legend imani badahabwa akanya kandi n'abantu bari muri showbiz bagira ute bahagacira abantu babahanga barasine barwabugiri ba glory majesty abajene nkabo ngabo bafite poetry bafite ubuhanga buvanganza ariko ntago uzababona bari gukinwa na rimwe kuri mainstream media ni kibazo gikomeye bazakina ngo Bruce the First bakine bari abantu basize amavuta bonyine naga ibyo bintu byagakwiriye mwagakwiye guhamahirwe abandi bantu bose naho bari badukurikiye nange nubwo ntari nyiri channel reka bari nge wubona basezeraho banyita Negrid General Barrio uno defino Directon Eric Angry ndonye ndavuze nti inomini et fili spiritus sanctis imana ibaho umugisha mu izina rya data na mwana ro mutagatifu cyo nakubwira ushaka kunkurikirana na Instagram amazina yange ni Negrid General nambaye duraga y'umukara batazaba ibicupuri andi niba ushaka kuri YouTube masabu nakore like kuri channel yange bayita Noriega TV Jason azaramuka gakase nuko mushyira mataraki murakoze cyane